urabona ko n'ubundi imirwano yari yatangiye kubera kuri za baruta, urabona yuko kwa Murima ariho igeze maginga ya ni ibicika. Urabona ko kubasihanganye na AFC na AVERTISSEMENT twirwaneho ikomeje kugenda isagisi na inyuma, bishaka ari point strategique bari gukoresha, ariko urabona ko imirwano ikomeye ku rwego rwo hejuru. Ni kuri uyu wa mbere kwigenekerezo rya 16 Ruhuhuma 2026 umutekano mu misozi miremire y'Umurenge mu ntara Kivu y'Amajyepfo ukomeje kuba mubi cyane nyuma y'imirwano ikomeye yabaye mu duce twitwa Gahwera Puezero yahuje MRDP twirwaneho n'ingabo zifatanya zigizwe na FDNB Wazarendo ndetse na FDLR. Kuri yizo bava ku mirongo y'imbere y'urugamba frontline aragaragaza ko ingabo zafatanyije zagabye igitero cyo kwisubiza ibirindiro ibizwi nka counter offensive operation ku birindiro bya MRDP hagamijwe kwisubiza uduce turimo Karingi, Bidegu, Karongi na Kakenke twari twarafashwe n'umutwe wa M23 mu mirwano ikomeye yabaye ku itariki ya 13 z'ukwezi kwa 2 2026. Iki gitero cyatangiriye mu misozi ikikije Puezero hakoreshejwe intwaro ziremereye heavy weapons zirimo mortier, mitrailleuse n'izindi muda zoroheje. Gusa MRDP twirwaneho yashoboye gushyiraho ubwirinzi bukomeye strong defensive positions subiza inyuma ibitero by'ingabo zifatanyije binyuze muri tactique yo kwirwanaho no kugaba ibitero bya NATO defensive maneuvers and counter attacks. Mu gace kaitwa Gahwera ingabo zaturutse muri secteur Rurenge muri territoire ya Fizi zagabye igitero cyo gutungura surprise attack aho zahuye n'ubwirinzi bukomeye stiff resistance ya MRDP twirwanaho bituma basubira inyuma batakaza abasirikare benshi n'ibikoresho bya gisirikare n'imbunda n'amasasu nk'uko amakuru twakira bigaragaza. Ku rundi ruhande mu bice bya Puezero imirwano yabaye iy'amaraso menshi high intense combat aho impande zombi zakoresheje firepower ikomeye. Amakuru y'ibanze aragaragaza ko ingabo z'u Burundi n'iza Fardc zagize igihombo gikomeye mu basirikare ibizwi nka significant casualties bituma besubira mu mashyamba yo muri segiteri Mutambara mu rwego rwo kwisuganya no kongera gutegura ibitero ibizwi nka tactical withdraw and reorganization mu gisirikare. Kugeza kuri uyu munsi wa mbere MRDP twirwaneho ikomeje kugenzura ibice byinshi byo mu nkengero za Minembwe by'umwihariko Uduce two mu misozi miremire, ibintu bihuye umutwe advantage ya tactique cyase tactical advantage ku rugamba. Ingabo zifatanyije zo zikomeje gushyira ingufu mu kongera ingabo n'ibikoresho troops reinforcement and logistics build up mu rwego rwo gutegura ibindi bikorwa bya gisirikare. Isesengura rya gisirikare riragaragaza ko imirwano ishobora gukomeza cyangwa se ikarushaho kwiyongera bitewe n'uko impande zombi zikomeje kwiyubaka, kongera ingabo no gutunganya imirongo y'ibirindiro force build up and repositioning. Hari impungenge ko aka gace gashobora kwinjira mu cyiciro cy'intambara ihoraho protracted conflict ishobora guteza kwimura abaturage benshi ndetse n'ihungabana rikomeye ry'umutekano rikaba rikomeje kugenda ryiyongera. Ku itariki ya 16 z'ukwezi kwa 2 2026 imiterere y'umutekano mu misozi miremire y'Umurenge iracyari mu bwoba bukomeye no mu kaga gakomeye, hari imirwano ikomeje gufata indi sura yeruye open warfare hagati ya MRDP twirwaneho n'ingabo zifatanyije. Abasasanguzi b'umutekano baragaragaza ko igisubizo cya gisirikare cyonyine kidahagije, bityo hakenewe inzira za diplomasi n'ibiganiro bya politique political dialogue and diplomatic engagement mu rwego rwo kugarura amahoro arambye muri aka gace. Ku murongo wa telefone reka tubaze ibindi roko informa wacu Safari tubwire situation iri kurite. Bwana Safari wiriwe neza? Wiriwe Safari, kugeza ubu bihagaze gute mu bice bya Minembwe situation actuelle hari niye? Biragaragara n'ubundi ko mu bice nta kibazo, urabona ko nta kibazo gihari, ariko agace n'ubundi kakomeje kumvikanamo ibitero bya hato na hato ariko bitarimo imbunda ziremereye, kuko
turongera tugerageze ku murongo wa telefoni rero ntabwo bidukundiye ko Safari twakomeza kumwumva aho rero tugiye kureba situation ihari ndetse nuko ibintu bimeze ku mirongo y'imbere y'urugamba tukareba buri kimwe kikubiri kugenda biba tukareba kandi biri kugenda bitangazwa ndetse n'iby'inzego z'umutekano zigaragaza ko ari ikibazo gikomeye kubikomeje kugenda bigaragara ndetse binavugwa hagati rero turaza kubabwira ko abasirikare benshi b'u Burundi biri kuvugwa ko bari kohezwa mu bice bizo muri bubogobogo mu rwego rwo kugira ngo bitegure imirwano ikomeye mu gihe kandi bitangazwa ko operation zikomeye. Bwana Safari uratwumva? Yego harabaye ikibazo kihuza nzira. Yego nta kibazo wakomeza ukatubwira ubu turakumva. Nari ndimo kugira ni hari kumvikana urusaku rw'imbunda ntoya n'ubundi bisa nkaho ari nk'imirwano isa nkaho yoroheje muri bino bice byo kwa Murima, nyuma y'uko n'ubundi ku munsi w'ejo hari habayeho urusaku rw'imbunda ntoya n'inini n'ubundi basa nkaho bari batatse hariya mu bice bya Zabaruta, ariko bitewe n'uko AMDPTRwano bafite imbaraga bitewe n'uko bafite agace ko kwa Baruta gasa nk'ari point stratégique, habaho nyine gusubira inyuma kuri huriro rya Fardc. Urumva rero barasa nk'aho bagize urwikango rukomeye nyuma y'uko babonye ko bakomeje kugenda bamburwa imbunda, zino mbunda ziremereye bako zari zashegeshe bino bice. Nakubwira ko izi mbunda bakoreshaga za BM12 na BM7 bafashe n'imbunda imwe biza kusa nkaho bibatera wenda ubwoba no kwa ngo turi gutakaza ibikoresho, ubwo birangira n'ubundi bafitemo ikintu bita ubwoba. Ariko ndakubwira ko n'ubundi uyu munsi kuva mu gitondo habayeho guhindura abasirikare, aho bamwe babakuye bibogobogo bakajya bazana n'abandi. Urumva bari kongera amaraso mashya magingo aya. Ku rugamba ari cyahise gihinduka cyane nta mpinduka zifatika ziragaragara kugeza ubu? Nta mpinduka, kuko iyo bazanye abantu bisaba ko byibuza bafata nk'iminsi iyo batiga map y'agace, kuko ntabwo baba bahazi. Urumva ntabwo bahita haboneka imbaraga, niyo mpamvu hagiye haboneka gukoresha abasirikare igihe kinini bakananirwa. Ari nacyo gituma cyangwa ari nacyo cyatumye habaho gucika intege kuri bo. Urumva ntabwo byari kuza kuborohera. Yego, urumva rero birasa nkaho bari kwitega ikintu gikomeye nimba bari bwongere bakataka bundi bushya, kuko mu bigaragara nyuma y'aho batakarije puwezero na Rwitsankuku, utu ni uduce turi point stratégique. Ubu magingo aya nakuza ko ubundi byibuza mbere ho bari bafite icyizere ko byakunda, kuko puwezero bari bafite 1/2 ndetse na Rwitsankuku bafiteho 1/2, ariko ubu magingo aya twirwaneho na AFC bamaze gukuramo utwo duce twose twa 1/2 bafata utu duce twuzuye. Urumva rero abafite umukoro ukomeye cyane. Urumva kuba basigaye bagaba ibitero bakabigabira kuri Baruta, urabona ni umusozi uri ahantu hahanamye, kandi ku musozi hafitwe na MDP twirwanaho na AFC. Urumva ntabwo wazamuka waterera ngo uzapfe kugira gukura nyine uwo muhanganye ku gasozi, ntabwo bishoboka. Urumva kubera ko batari gukoresha za drone zajyaga zibafasha. Urumva nyine niyo ereri ihari, ni nacyo kibazo bafite magingo aya. Ariko n'ubundi urumva ko bari kugaba ibitero bitoya baturutse kwa Murima, ariko basigaranyeho agace gatoya ko kuba wenda ubwo nibwo twavuga ko ariho bafiteho wenda agace bari kugenzura gato gato, ariko gashobora kuza kubyara ikintu gikomeye, kuko niba bongereye amaraso urumva ko hari igihe byaza kubahira cyangwa ntibibahire. Byaterwa n'uburyo nyine bari mugabe ibitero. Nuko twafimeze saha iyi ngiyi, ariko imbunda yo ziri kumvikana z'urusaku rutoya.
withdraw yakozwe na bande? yakozwe na FDLB na Fardc muri biriya bice bya Kibungo. Basa nkaho n'ubundi bagiye gushaka nk'umusaba sinzi bitewe n'ukuntu bakubitanye n'urugamba rukomeye kugira ngo abaye bari kugenzura agace k'Akaringi. Abenshi bakunze no kuvuga biterwa n'uko ushaka kuvuga, abenshi bavuga ko ari na Karongi. Abantu wenda bashaka kubyumva gutyo, wenda nk'abantu bumva ururimi rw'ikinyarwanda. Yego. Hari habaye imirwano ikomeye ku rwego rwo hejuru. Habayeho rero tacticoma yo gukora withdraw kugira ngo barebe uburyo ki bakwikusanya, kuko gahunda bafite urabona yuko noneho nta mikino nta ki, kuko bagerageje uburyo ki noneho basa nk'abashaka kugotagota biriya bice. Yego. Aho n'ubundi bamwe baturutse inyuma kuri kote n'ubundi igana Uvira, abandi bagaturuka muri kote n'ubundi ya zone ya Fizi. Ubona yuko basa nkaho bashaka kureba buryo ki bagerageza bakabanza bagakuramo ino puwende, kuko ntabwo ariyo puwende observation, kuko niho hantu heza hasa nk'ahagira ikintu habafashamo, bitewe n'uko habafasha kuba wenda bafata kuri iriya misozi ya za Baruta, kuko bagize ereri ikomeye kuba bashatse kwinjira kuri Baruta bagasanga y'abahungu nyine bumva umuntu watakiye ku musozi ntabwo ari bumubashe. Ariko nakubwiye yuko magingo aya habonetse uburyo ubona yuko noneho mu minsi yashize hari harabuze uburyo bw'abasirikare bashobora wenda kuba bazana ineza, wenda bazana umusanzu wo kuba batwara inkomere zakomerekeye ku rugamba. Yego. Ariko nakubwira ko uyu munsi magingo aya kajugujugu yaturutse Burundi yakomeje kugenda itwara inkomere nyine. Bivugwa ko nakubwira ko urugamba rukomeye ruri gusiga abasirikare benshi bakomereka, kuko nakubwira ko nk'ubu FDLB ikomeje kugenda barebamo bamwe mu basirikare bafite amapeti yahambaye, kuko navuga ko harimo n'abakoloneli kugeza ubu, harimo na ba majoro bakubitanye n'umwanzi nyine, bakaba ari iyo ndege. Abenshi wenda hari igihe baba bayibonye, bamwe bagize ubwikango ko yabaye kugaba ibitero, kuko ni kajugujugu y'intambara. Benshi bari bagize ubwoba bazi ko wenda ije mu bitero, ariko ntiyari ije gutwara ababaye mayiti ndetse n'abakomerekeye ku rugamba. Urumva rero ko abantu bari gukora uburyo kandi bunakomeye, ubona ko nubwo bari gutakaza, ariko no kuri kote ya twirwanaho nabo baratakaza ku rwego rwo hejuru, bitewe n'uko bari gukoresha imbaraga z'umurengera, bitewe y'uko uburyo bari kurwanamo birasa nkaho ari abasirikare bakomeye bayoboye urugamba gusa, kandi noneho benshi. Ntabwo ari ukuvuga ngo ni bya bindi by'imikino bajyaga baza bagakimata, ariko ubu biragaragaza imbaraga zidasubirwaho. Kugeza ubu hari gukorwa iki kugira ngo umutekano wongere ugaruke muri ibi bice, ababimuwe n'imirwano bongere bagaruke mu zabo? Bwana Safari, magingo nakubwira yuko usibye bamwe mu bamayimayi nibo batangiye kugaragaza imico itari sawa, kuko bakomeje kugenda bambura abajya guhaha nyine. Hari abari urabona ko umutekano wari wabonetse unagaragara, kuko magingo agasukari kabonekaga, umunyu noneho wari watangiye kuboneka, bihabanye n'uko mu minsi yashize ntaho umuntu uri muri za zone ya Minembwe yabaga yahahira umunyu, amavuta, ibintu nk'ibyo ngibyo. Ariko urabona ko usa nk'umutekano wari warajeho, uretse ko urumva banavagamo muri karitsiye muri zone wenda ya Minembwe, wenda hari kuberamo imirwano n'urugero, bakaba bajya mu yandi mazone agenzurwa n'ubundi na Fardc nta kibazo. Ubwo rero habayeho ikibazo gikomeye cyane, aho hari bamwe mu bamayimayi bateze abari bavuye guhaha, baravuga ngo bavuye guhahira kwasiyo, bahanganye amana makumyabiri barabambura, barabakubita cyokora ntawe babashije kubangamira, ntawe bishe. Ubwo urumva n'ibyo wenda twavuga ko ariyo ko guhungabana k'umutekano. Ikindi nyine ni ubwo bwikango bw'intambara zikomeye bitari kugabanuka, kugira ngo zigabanuke ziri kwiyongera. Ifizi ho bihagaze gute kugeza ubu? Ibiri kugenda biba
maze iminsi hagera abasirikare benshi b'abarundi. Update nize bwana Safari. nakubwira yuko ahantu bita za Kasikezi haraye habereye ibikorwa ndengakamere byagaragaje ko n'ubundi inama makumyabiri yamaze kugira ubugenzuzi bwihariye muri biriya bice aho bateze mbushi bamwe bari bashatse kwambuka n'ubundi kugira ngo baje gutanga umusada birangira bahuye n'ubuva gusenya barasaba bikomeye cyane ngo mu mutego ntabashije gupfa ariko abenshi babaye inkomere. Kugeza ubu mu bice bya Kavimvira n'ahegereye ho uratubwira ko bihagaze gute bwana Safari kugeza ubu ngo? Ahangaha n'ubundi haracyari mu matware ya FDN kuko niho bari gukora deployment. Nakubwiye ko bakora deployment kuko baca aho bita za Rumonge bavuye Bahikaremi cyangwa abandi bavuye Bujumbura cyangwa bamwe babimuye bavanye aho bita Cibitoke. Urumva n'ubundi ni mu matware yabo bitari bidasubirwaho bari kuhagenzura. Ni nayo mpamvu ikintu gikomeye cyane n'itangazo ryasohotse magingaya nta muntu n'umwe wemerewe gucaracara kuri kote y'u Burundi ku mupaka waho kuko nta muntu n'umwe no ku munsi w'ejo hari umugabo baharasiye biturutse yuko yari arimo acaracara ngo baramurasha nyene. Urumva ko batanze itegeko ndetse n'ubwirinzi bukomeye nyuma y'aho bamaze kuvumbura ko ibintu bikomeye kandi ubona yuko rero gitabara bakomeje kugenda baza bivugwa muri ino zone ngo rero gitabasha kwinjira n'abana ko yaranga tubagabanya umutekano. Ibyo byagaragaje imbaraga zidashyirwaho ahari FDN bakoze korutire navuga ko abasirikare umubare mwinshi w'abasirikare uri hafi no ku mipaka uraruta abasirikare bose bari ku mirongo y'imbere y'urugamba hano muri Fardc. Twumvishe Maître Moise Nyarugabo bwana Safari avuga ko bashobora gusubira muri Uvira. Byo bihagaze gute? Kandi twaraye tubonye Professeur Jean-Jacques Perusi asura bamwe mu banyamurenge bagizwe ingaruka n'ibikorwa by'abazarendo. Turitega iki ugendeye kubiri kuba kuri terre? Aha ni ikibazo n'ubundi cyavutse bigaragaza neza ko n'ubundi ari bya bintu byo gucinya nabyita nko gucinya intore kuko bikorwa nande Safari bikorwa nande n'uyu Jean-Jacques Perusi kuko nakuvuga ko Jean-Jacques Perusi atarara mu mujyi wa Uvira. Arara he? Maginga yayi azamo akerewe ayarangiza akarara i Bujumbura ni harara. Urumva ko n'ubundi ashaka kuba afite amakuru ko isaha ku isaha aramwinjirana n'ubundi ubwoba n'ibindi bwose bitewe n'ibiri gukorwa na Mayimayi imaze iminsi itatu ikora ibikorwa ndengakamere kuko ntabwo wakora urugero rwa hafi usibye wenda ibi byabayeho byo kwigirizaho nkana uyu mumama w'umunyamurenge yamusohotse agenda hanze bikomeye kuba ariko nawe nta kintu ari kubikoraho nyine birumvikana. Kugeza ubu kubirebana na ACTU navuga ko ari ingenzi mboko baraka bihagaze gute unabihuza n'ibiri kubera muri Lake Tanganyika uratubwira ko bihagaze gute bwana Safari? Nakubwira ko n'ubundi hariya muri biriya bice bya mboko hari aho haracyari rwose ntabwo ari amatware ya AFS kuko bahakubise ibintu bikomeye ku rwego rwo hejuru. Ni nayo mpamvu ubona ko bari gukoresha buryo ki bafungira ikirere kuko imisada iri kuza kereka yaciye n'ubundi muri zone ya Fizi ndetse ibindi kazanwa n'indege muri biriya bice byo kuri bya ACTU Tanganyika baraka biragoye kuba wahaca cyangwa kuba wahanyuza imodoka kuko ntabwo byaborohera bitewe n'ukuntu muri ya misozi ya hejuru ya za Makobera makumyabiri yashyize ibirindiro bakoze amateka mu burabizi mu minsi yashize aho yateze imodoka z'Abatanzaniya bari barimo bimura ibikoresho bakazifata ndetse harimo n'imbunda ziremereye. Urumva rero muri biriya bice n'ubundi hamaze kujya mu matware yabo kugira ngo bahabakure ntabwo byabahira. Yego Safari tugenda tugana ku musozi turagira ngo n'ubundi duhe update zo muri Nord Kivu. Muri Nord Kivu comment la situation? Nakubwira ko muri Nord Kivu nyine bisa nkaho bari kwitegura urugamba ndetse bivugwa ko abakomando bashoje mu ijambo
nuze yatangaje yabikomojeho bwana generale Sultan Makenga yavuze ko n'ubundi ibyo bamaze kwiga bagiye kubikomeza bagarura amahoro n'umutekano muri ibi bice, kandi nkubwira yuko muri Rucuro ibintu byari bimaze kudogera ndetse ubona ko bitoroshye Masisi Warikare, ariko bivugwa ko n'ubundi bano bakomando bagiye kubivuga imisi ikomeye bareka babashyira muri ibi bice bya Nord Kivu kuko bashaka gukuramo Warikare bitewe n'ukuntu hamaze iminsi hari Mayi na FDL bakomeje kugaba ibitero kuri AFC. Urabona ko umutekano atari wose, ndetse bashaka kuba wakwigizayo haba muri bino bice bya teritwari ya Rucuro kugira ngo bakomeze bapushinge bano bakomeje kugaba ibitero nyuma yaho n'ubundi ubona ko byari bimaze kugenda bigaragara ko isaha ku isaha bazinjirana ndetse bakaba bagera no mu mujyi wa Goma. Yego Bwana Safari, reka tugushimire cyane, dusoreze ubwo ukomeze dushakire n'andi makuru genda tugezaho n'izindi update kuri abigezweho ndetse n'ibiri kugenda biba. Urakoze cyane. Yego namwe murakoze. Namwe banywanyi mudateba kubana natwe kuri mbonesha kuri imwe rudende bashyikiriza kuratosuye barabara n'umutekano Politique ubanye n'amakungu ndetse n'ubuzima bwa munsi bw'abanyagihugu. Dusoreje aho dukurikiye bwa mbere cyo ndasabone ntuzongere guca ukundira amakuru ndetse n'ibindi biganiro tubashyikiriza Hasta la vista.